Uriya ninde? Steven Rwanda wamubonye? He he, katurore sasa, arabanza ari kwega gakwego tayici tayici zira bira ni ibiki ariko? Kambanze nywa amazi, mama arampamagaye. Ndagarutse. Nk'uko nababwiraga nyine, bafana banjye, banze rero ko wakoze subscribe, ubundi urebe ibipfunsi n'imigeri. Niba uri indwanyi, niba uri umusirikare, niba uri umupolisi, niba uri umudaso, wowe ukaba upfa kuba ukora mu nzego z'umutekano gusa, sibyo? Turiya tuntu ujya ubyuka ngo udukoreye, ibaze bagufashe, ibaze bagufashe rwose, bagufashe rwose, mubwize ukuri pe, ntabwo byakugwa amahoro. Tangira rero, ayiwe, tangira ukora imyitozo. Zimya itara, zimya itara, mucoma we, zimya iryo tara, zimya itara sha, zimya itara riri kumena amaso icyamamare. Rizimye, ngaruke gato. Bafana mwihangane, mba ndi mu cyumba iwanjye muri studio sha, twakize turi bato, abana bafite studio sha, studio. Urakoze kuzimya itara. Yego, uriya mugeri, uriya kariya kantu bakita fimiko migeri. Ndabeshya? Iriya bayita mayigeri Jordan, ni umugeri wo hasi ukubita ku gufwa hano, kuri rya gufwa rya rindi, ugahita uvunira mu mavi nyine, si byose? Yego, urabona ko ari akantu nyine uraningiye, mba nagakoze niturije ndi pose. None iriya blocage bayita gedani bwoko ki? Andika muri comment, yitwa ng'iki se? Yego, sotoke. Yego, iriya bayita sotoke, ngiye nize neza. Sotoke ni ikiyapani, bayita side blocage, side blocage. Mu gihe umuntu iriya yo hejuru bayita gedan ageuke, ageuke ni ikiyapani sha. Ako mwagiye mwiga indimi. Murabona icyamare, ndicaye ndi kwigorora. Ubu wabona uri umugabo ukaba ubyibushye kidakigera iriya, ufite umugore nawe kidakigera iriya, wenda umugore abyibuye nkawe se mugabo ki se sha, ko mwatubanye imbwa zige. Ntabwo mbatutse, oya, umuntu utarakora subscribe ndamututse. Ni imbwa zigendera nyine. None se mugabo ki utarakora subscribe kuri channel yitwa Soma Rwanda TV hamwe na Steven Rwanda? Rero nta mugabo ukurimo, wapi kabisa. Ufite inda do, kariya kantu ujya ugakora nyine buri uko ubyutse, kugira nyine ngo umugore wawe atazabwa. Nzabyitwarira abagore. Uraga uri kubipasha, nyine ukamara isaha uri muri mu kazi kose. Umugore nyine bazahukana, nzabitwarira ntibahukana. Nzabajyana. Yego, kariya wakabonye, kariya gatuma mu nda hakomera. Noneho umugore wawe iyo umufashe, ntabwo umurambikaho inda. Gabanya ibondo, gabanya agasozi ndatwa, agasozi ndatwa, agasozi ndatwa ni ububwa. None se wowe niba umuyobozi w'igihugu ameze neza, nkawe ubyibuha gute? Ubundi murya nabi, murya ingurube, kandi abantu barya ingurube n'imbwa barazirya, kuko ingurube zirabwagura, imbwa zirabwagura, ibibwana by'imbwa ni ibibwana, ibibwana by'ingurube ni ibibwana, byose ni ibibwana. Rero niba urya ingurube, tayari uri mu baryambwa, byararangiye, uzabyibuza n'urupfu uhagaze, bizakurangirana. Abaryangurube ndabasuhuje, ntabwo mbatutse, murakapfa esikegarwe. Ikindi, ndamutse mpfuye uzaze kunshyingura nyakupfa we, akazimu kanjye kazabakurikirana. Murabeho, bye bye. Yari Steven Rwanda, umwana w'u Rwanda.